Vase mwana, petit frère, izo kuri telefoni mwana yawe, urumva izo ku mayinite man, nishyuza umuntu bro, izo ku mayinite man, nishyuza umuntu mwana. Ukoresha iminota mike, dore. Man, ni ukuri mani. Kanya nyizere. bagiye kuyajyana. Ni Dore umunota nanjye umwe, ni nanjye umunota usanze umwe. nawe ngiye kuvugisha. Umunota umwe. Ukoresha iminota mike utunsubiza. Noneho urumva. Gira vuba vuba. Harya nimero buriya ndacyayibuka, kanze tu. Man, usa nk'umuntu uri kuntekera. Oya, ntago tekera imitwe, mushiti wanjye, si byose kugira ngo nabyumve noneho neza. Urumva ngiye guhita muhamagara, wumva. Ngaha nyegera. Wabyumvise? Yes, nabyumvishe. Ngaha gira vuba vuba, koresha iminota Hano? mike. Mama Konsore, umeze neza? Komera cyane mushiti wanjye, ariko twaraburanye. Wana twaraburanye kabisa, nari maze iminsi nanjye ntakubona, nari ndaho ngukumbuye. Ese mushiti wanjye, wa mwana twiganaga ameze neza? Ka kana twicaranaga hirya, kicara mu nguni mu kuntu. Shaho uzakansubiriza mushiti wanjye. None se Anje ameze neza? Sharika Anje ndamukumbuye mwana, mushiti wanjye. Akuse man, ibiti byawe, ibiti byawe, ugiye ko twavuganye gukoresha iminota mike. Ngiye Mpereza kumwishyura. telefone yanjye man. Atakumva, Twavuganye ngiye ko gukoresha kumwishyura. iminota mike. Ngiye Ibyo uri kumwishyuza, man. kuvuga, abo ba Anje njye nabagusabye. Reka nkoresha umunota umwe. Koresha iminota mike, umereze telefone yanjye man. Nayo ndi kumwe na bya petit frère mu rugo, biba biri gusakuza, biba bifite urusaku rwinshi cyane. Nayo ndi kukubaza ngo Feliciane muracyari inshuti? Huh? Ah, Feliciane, ariko Feliciane twari inshuti, dutera dabosha se, si ubyibuka mwana? Abakobwa tukabasohora, none wowe wiboneye umugabo sha, wowe uraryoshye. Ariko tuba tunabakumbuye sha, mushiti wanjye. Wakoresheje iminota. Tuba tubakumbuye pe, byibura wenda. Telefone yanjye gusubiza. Umunota umwe. Njye man, Umunota umwe. Ibyo ngo mutera dabo, njye nasangiye nawe. Ese man, singiye Njye niganye kwishyuza, nawe man. Man. Singiye kwishyuza, Oya man. Man, njye ngabanyeho imikino, nzanira telefone. Ese man, ngambwiza ukuri, ugira ngo Wose ngo igihe wahereye ubwo igihe ikintu kijyanye n'amafaranga wavuze ni iki? Nese man, uba ugira ngo Igihe wahereye maze uvuga. wumve nyine, uba ugira ngo umuntu niba ugiye kumwishyuza uhita umwitura None se hejuru ngo wajya yishyure. kuba ngo twateye dabo, ngo bakonsore, ngo twarasohoye. Nyine Ese man, oya, wakoresha nyine iminota. uramuganiriza, urumva? Oya, kigenda, Oya, man, uramuganiriza genda. kugira ngo urumva Oya, mpereza telefone. ahita aza muri mood, akwishyure yishimye man. Kumbwiye ko ugiye kwishyuza umunota umwe, uhindutse isaha. Ngaha noneho mu munota umwe, mu Koresha umunota umwe. Ganiriza. Urenza ndagasuka inda ndayitora man. Oya se, ntabwo Oya, wabibona. genda man, koresha iminota mike, umereze telefone yanjye. Njye nakubwiye ngo uvuge ubwo bugambo bwo. Atakumva man. Oya, nashaka nyumve nusa, si amayinite yanjye se, si amayinite yanjye. Oya. Gira vuba man. Mama Konsere, rega si bo telefone we, numva uri kubyumva mwana, ntabwo mba nayitiriye, si ni telefone ni iyanjye, iyi nimero ntabwo wayigeraga. Cyakubeshya, ntabwo ari iyacyo si man, wakoresheje iminota, koresha iminota mike man. Waretse nkishyuza mwana. Nkubwiye ko wishyuza, urajya kuvuga mu makonsori, njye namukubajije. Waretse nkishyuza. Ngamubwira ko amafaranga yawe Reka ubundi mubwire umereze. amafaranga man, araza kuri telefone yawe, uri bukureho 1000 bro, shaka ukureho 1000 cy'inyungu yawe. None se Ayandi man, aba yawe. njye nta nyungu yawe nca ubu, igihe wahereye ko bagiye kunywera amayinite, kandi nashaka guhamagara umuntu, dore wari urugeze mu nzira ajya mu mirimo. Ese man, watuje man, tuza tuza. Oya man, gira vuba rwose. Mama Konsere, mu rugo bari bari kuntuma ngo njye kuvoma, niyo mpamvu wumvaga ibintu nyine biri gusakuza bibombagotana. Naho ubundi nta kindi kibazo da. Ariko hari uwundi mwana nibutse, tekereza wa mwana twajyanaga buri uko tuvuye muri lunch, twajyanaga kuri robine, si ubyibuka? Ka kana kameze gate? Yo disi, kabonye umugabo. Yanda, shawe. Man, nakubwiye. Aho uzi ko ari twe bantu dusigaye. Nakubwiye ngo iki, man? Nakubwiye. Tukiri amadage mwana. Nakubwiye, mpereza telefone yanjye rwose. Se man, shaka. Oya, njye nabivuyemo man. Ase man. Wamugenga. Utumye nishyuza mwana. Wajya genda. Utumye nishyuza. Ubwo ubona ibi bintu wazabivamo. Umva se Wewe mwana, umva nkubwiye noneho, ngo ukoreshe umva iminota noneho, mike. umva se, Wajya umva genda, noneho, man. umva noneho, banza wumve nyine noneho. Noneho nisubiyeho. Ugiye kuntiza, mpite muhamagara, mpite mubwira ati nyishyura. Nose ubundi ayo mafaranga umuntu ugiye kwishyuza bamwitane, bamwitane ko Ni utamumbwiye? Mama Konsere, man, se ntabwo wumvise None ko se igihe wahereye ngo Mama Konsere, ko ntigeze numva umubaza amafaranga? Nyine urumva twariganye, ntabwo nahita None se mwariganye, ibyo bihurira no kumwishyuza ukansubiza telefone yawe? Urumva nyine ntabwo ngiye nahita mubwira ngo nyishyura, urumva? Ugomba kumwishyuza kuko uboneye telefone umbwira ko ukoresha umunota muke, Man, ukamwishyuza ubundi umuntu aba agomba ukansubiza kumanza ibyawe. kumuganiriza, man, akamanza nyine akajya muri mood, urumva, akajya muri mood akakwishyura afite n'akanyamuneza. Ajya muri Man, mood se wakira. kandi umwishyuza ibyawe, wajya ukoresha mu mutwe, man. Urajya Wajya wigana wajya ikinyabupfura, kuvuga ngo umuntu mwana. ajye muri mood, uramwishyuza ibyawe, yajye muri mood. Nyine ndi kumwishyuza ibyanjye, ndabyumva. Urumva, ariko hari ikintu twize mu ishuri cyitwa customer care. Customer care, ako kantu urakazi? Urakazi? Customer care, oh, ibyo na ubundi Wowe ufata umuntu, nose ubundi urajya kubimbwira bimarira iki? Cya mbere cyo nakuriye mu ishyamba, nakuze ndi umurara. Ganira. Urajya kumbwira ngo Ganira. customer care, ibyo bintu nzi ibyo ari byo. Ganiza nyine, noneho tubinoze, man. Izi Man, umunota umwe, ujya rwose umunota umwe, umukiriya. leta mwishyuza umunota umwe. Uvuga amagambo aya atatu bihita birangiza. Aha, Urenzaho umunota leta dupfa ubusa, man. Ibyo ngibyo byihorere, ibyo ngibyo ubu noneho nabimenye. Urumva, gukoresha kata, urumva, tubinoza. Iyi hano Mama Konsere, iyi network zari zicitse, byari bigize nyine ubwo network zari zibuze, ntabwo twari tugukupye wowe. Urumva nagukupa n'ukuntu nari ngukumbuye. Twari tugeze rero kuri Felicien. Felicien ngo yazanye umugore. Ako, man, bite byawe? Felicien. Bite byawe, man? Watse Felicien, wantereje ukuntu twari telefone nigara. yawe. Ese man, Oya, man, oya, gabanya imikino, man. Neza telefone yanjye. Urabona ibyo bintu uri kuvuga, urabona ibyo bihuriye n'amafaranga? None se Ubwo ibyo bintu igihe wahereye ududubiza ibigambo. Man, uretse Wajya cyane. uretse umwana mbanze Ujya mwishyuza. Man, reka mubwize ukuri. Igihe wahereye ududubiza ibigambo, ikintu kibuze, ikintu wavuze kizima ni iki? Wambabariye. Wayagenda, Mbanze man. mwishyuza mwana. Wajya genda, mereza. Ese ka gakobwa twakundanaga ko byagenze bite, ko nakabuze mama? Mwagendanaga? Mwaragendanaga, none narakabuze kuva utambwira amakuru, ariko ukuntu byagenze? Kabonye umugabo, ayiwe sha, nuko nyine ubwo karansize, nta kundi. Ako, man, bite byawe? Ariko hari Bite ikintu byawe, nashakaga bite byawe? hari ikintu nashakaga kukubwira. Asi, man, gabanya imikino, man. Ngiye kubivuga, mwana. Ku mayinite yanjye, man. Ngiye kubivuga, Ku mayinite yanjye. Reba ubwo igihe ikintu kijyanye n'amafaranga wavuze ni igihe iki wahereye? Reka tumureke kumwe. Aya, cyane sana, man. Twabiretse mwana. None se cyane ntuzongere no ku Mwana, urandakaje. Ngareba ajya nushaka urakara. None se umara isaha yose ngo uri murishyuza amafaranga, ikintu kijyanye n'amafaranga wavuze ni iki? Isaha yose umaze uvuga. Urumva, Washijyanye. nigeze ku ngingo ya gatatu kandi amafaranga ari ku ngingo ya 5.2. Gatanu kandi wavuze yuko uri umuswera ukareka imikino igihe wavuze ikintu kijyanye Uri kumbuza amahirwe y'amafaranga yanjye, man. Washijyanye. Ubwo nyine muri make urambwiye ngo nzahagura iyanjye, niko uvuze. Uzagura iyawe nyine. None Sawa. se ubundi Sawa, ubundi mwana. Wayigondera? Ase mwana, uri kunyurira kuri telefone yawe y'2500, mwana. 2500 se kuki utabashije kugura iyawe ngo nurangiza wishyuze uwo muntu uri kuvuga wishyuze? Ndi kwishyuza ngo njye bampe amafaranga ngura iyanjye, mwana. Hanyuma kuki utamwishyuje? Wishyuza ndeka ari ukugira ngo uteshe umutwe? Igihe wavugiye wishyuje nde? Mwana, narebe, ariko narebe kati.